Banyita Mugisha Aimable. Njyewe nari umushoferi w'abagizi ba nabi, ariko nkaba ntari mbizi mu buryo bakoragamo, nkaba narahamagarwaga bamajije gukora ibikorwa byabo nkabatwara. Uri kuvuga ibikorwa byabo, abagizi ba nabi bakoze iki? Abo ngabo icyo bakoze kwari ugufata abakobwa. Abakobwa ngenzi babikoreye ni abakobwa babiri. Ubu ngubu wundi nzi izina rye, bamwatse telefone. Bayimwatse gute? Bayimwatse, icyo gihe bayimwatse ari kumubwira ati nayibahe akuremo na password. Ariko ntabwo uri kutubwira ko bayimwakaga, barahuraga mu nzira bakayimwaka? Oya, ntabwo bahuye mu nzira ngo bayimwake. Njye wundi mu rugo iwacu ni i Rwamagana, nsanzwe mfite permis, ndi n'umuhinzi, ndahinga. None njye bampamagaye bazi yuko nsanzwe ndi umushomeri uri aho ngaho udafite akazi. Icyo gihe bampamagaye ari nka mu gitondo mvuye mu murima pe, banyoherereza n'itike, bambwira ati ngwino tuguhe akazi. Ndabwira se akazi kameze gute? Ko kujya utwara. Banyoherereza n'itike ndaza. Mu kuza icyo gihe, ko mfite tate wanjye uba hano hafi, niho nagiye mbanza kurara. Noneho bigeze nka nimugoroba nijoro baza kumbwira, baza kumpamagara, bambwira ati tega moto twasinze udusange Piripiri. Ubwo uwo nguwo ni umukobwa wa mbere nzi. Noneho ngeze Piripiri nsanga kuko abantu bari kuva mu kabari, mbona bameze nk'abasinze. Noneho barangije binjira mu modoka, maje imodoka narayirebaga, bari bayimbwiye ngo nugera ku modoka iyi n'iyi uhagarare. Noneho baraza, mpagaze ku modoka mbona bose barimo baradandamirana bameze nk'abasinze. Noneho ubwo ngubwo winjiye mu modoka turagiye, tugeze imbere ngiye kumva numva babwiye umukobwa ngo ngaho sohoka agenda. Ariko ubwo kwinjira mu modoka, binjiraga mu modoka aribo bahita bakontorora radiyo, bagahita bashyiraho umuziki. Noneho birangije umukobwa ageze imbere bamaze kumubwira ngo navemo. Noneho bamaze kumubwira ngo navemo, sinzi noneho hari uwundi mutipe niwe wahise avuga ati, bari bicaranye ari batatu inyuma, abahungu babiri n'umukobwa umwe. Noneho umutipe ahita avuga ati wowe mukurikire umuherekeze. Ariko ubwo bakaba barangije kumwaka telefone, ati noneho we mukurikire umuherekeze umugeze imbere. None nanjye nkabaza ati se ngende ko bavuyemo ngende? Ubwo mbaza uwampaye akazi ati mvemo ngende? Ati dukomeze tugende? Ati hoya, titegereza uriya aza. Uwo ni uwa mbere. Uwo nguwo uwo nguwo ibyo ngibyo byabereye Piripiri. Njye naraje mpita mbaparika hano hafi, kuko mu rugo manukiramo hano imbere. Noneho bibaye ubwo ngubwo hacaho iminsi nk'ibiri barongera barampamagara. Uwakundaga kumpamagara ari nawe wankuye Rwamagana, Habumuremyi Yves. Ujye aho yari amujyanye, numvaga ibyo ari byo byose aho yari amujyanye simpazi neza, ariko ibyo byose bwari uburyo bwo kugira ngo bamwambure. Noneho yaramuherekeje aza kugaruka ari wenyine. Gaherereye Kibagabaga. Uburyo yabikoraga bwari uburyo bunyuranye. Nimba umwe bahuriye mu kabari, undi ngewe yampamagaye nabwo ndi mu rugo. Uwo niwe dushaka kutubwira, uwa kabiri. Undi ngewe nari ndi mu rugo, ndabyuka yampamagaye saa 5. Yampamagaye saa 4:45, ariko umukobwa we yambwiye ngo ninjyane Norvège. Norvège ngewe sinari mpazi, nibwo bwa mbere nari mpageze. Ndambanza no kumubaza ati se Norvège ni hehe? Ati tugende urahamenya. Tugeze i Nyamirambo mbona turacyakomeza turazamuka. Aho ngaho Norvège tugerayo, twageze nko mu ma saa 5. Z'ijoro cyangwa za mu gitondo? Z'ijoro. Ahamagara umukobwa, umukobwa araza, umutipe ava, uwo Habumuremyi ava mu modoka, baravugana. Bamaze kuvugana nibwo baje gusubiramo, ariko umukobwa akaba yari yazanye, naje kubyumva nyuma yuko yazanye na musaza we. No kuzana na musaza we, njyewe namvishe iby'amafaranga ngo yasigiye musaza we nyuma turi mu modoka. Sinigeze mbibona ko yamusigiye, ariko nabyumvishe nyuma ko yamusigiye. Ndangije amazi se tugiye mu Kagarama hehe? Tugiye kureba Pacifique mu Kagarama. Turagenda. Ubwo tugiye, Pacifique we bwa mbere ntabwo twari twabonanye, nari nabonanye na Yves ari we nyiri imodoka nyine. Turagiye, tugeze imbere Pacifique, ngiye kubona mbona umuntu nanjye yinjiye mu modoka bitunguranye. Yinjiye mu modoka bitunguranye, ubwo ngubwo Yves kwa kundi n'ubundi aba arimo akontorora radiyo, umuziki abawushyizeho. Ariko ubwo kwinjira akaba uwo Pacifique yarinjiye afata umukobwa, nimba yaramufashe sinzi ahantu yamufashe umukobwa agasakuza. Ntabwo namenya ahantu yaba yaramufashe kugira ngo umukobwa asakuze, ariko ibyo ari byo byose uko numvishe nyuma ni uko ashobora kuba yaramunize. Noneho birangije turagenda, tugeze imbere ubwo bahise bambwira ati dushakira ahantu hari lodge hano hafi, bagenda bajye kuryamana. Ubwo lodge turazenguruka, kuko amasaha yari yakuze, lodge turazibura. Lodge tuzibuze, umutipe Yves aravuga ati rero nimba lodge tuzibuze turaza kurara mu modoka. Nabwo ati se njyewe mwampaye tike. Nkitahira nkabasigira imodoka yanyu. Ngo hoya, ngo twatangiranye akazi, ngo reka tukarangize. Ubwo ngubwo bigenda Ubu mwari bangahe mu modoka? Ubwo ngubwo urumva hari umukobwa, hari Pacifique na Yves, nanjye wari wicaye imbere, Uwo shoferi. bagombaga kurarana se ninde? Umukobwa? W'umukobwa, ni umukobwa. Uwo yagombaga kurarana na Habumuremyi Yves. Niwe bagombaga kurarana. So birangira gute? Ubwo byarangiye twaragiye tugeze imbere, ndabwira ati: "Rero njye nimba mwumva yuko mugiye kundarana hano, nimugende mungurire nanjye ikintu mba ndi kunywa." Baragiye, Pacifique nawe agiye kukigura arakizana, turicara, nicara mu modoka turanywa. Ubwo ngubwo amasaha yari yakuze. Mbonye rero Habumuremyi atangiye kuzana ibintu by'ubushegu, nibwo nababwiye, narabaje babwira ati: "Se ko mbona muri kuzana ibintu by'ubushegu mu modoka, murabona mutagiye kwitera umwaku?" Iryo jambo nawe babwiye, n'umukobwa nawe narimubwiye arabyibuka. "Murabona mutagiye kwitera umwaku?" Ati ngo hoya, ngo nta kibazo. Umukobwa arabyemera gase kandi avuze ko bamwinjije imodoka bamunize? Umukobwa yaje kubyemera, yaje kubyemera. Umukobwa urumva we yaje kuvuga ati: "Njye noneho nimundeke, icyo mushaka cyose mukimbwire." Bikomeza tubwire uko byagenze nyine mutangiye kunywa n'ibi ibyo bakoreye mu modoka byose. Ibyo bakoreye mu modoka, ubwo ngubwo nageze ahantu haraza ibintu by'ubushegu. None ubwo ibyo bintu by'ubushegu nyabonye bitangiye kuza, Pacifique we aho ngaho yari yasohotse. Ariko uza kudufasha ibishegu bisaba Ubushegu ni iki? Vuga uko byagenze. Ubushegu ni ugusambana. Nabonye ari byo bintu kandi njyewe ubwo intebe nari nayiryamishije ya shoferi, meze nk'uryamye nyine. Ubwo bushegu mbonye butangiye, nibwo njye nahise nsohoka mu modoka, ariko na Pacifique hagati aho yari yasohotse atari mu modoka. Ubwo ngubwo nanjye ndasohoka mbasiga mu modoka. Ngarutse mu modoka, umukobwa yaje gusohoka avamo aranyara. Ngarutse mu modoka mbonye umukobwa ko asohotse, ndavuga ati: "Wenda buriya byarangiye." Nsubiye mu modoka, numva koko harimo odeur y'abantu. Ahantu abantu bamaze gusambanira ntiwahayoberwa. Numva harimo odeur, iyo odeur yari irimo. Nabwo ndongera ndasohoka, muri imiryango wa shoferi ndawufungura, ntigera ku ruhande. Ubwo umukobwa byarakomeje. Bukeye bugiye gucya mu gitondo, nibwo Yves yavuze ati: "Se amafaranga yanjye ko nayaguhaye, biti urayansubiza cyangwa ntabwo yampa?" Umukobwa yari akavuga ati: "Njyewe nta mafaranga mfite, ariko mutegereje bikagera mu gitondo, naza gushaka uburyo amafaranga yawe nyagusubiza." Amafaranga y'iki? Yari amafaranga y'iki? Yari amafaranga yari ay'uburaya nyine, niko njye nawe bambwiye ko ari ukumwishyura. Sinibuka amafaranga bari bumvikanye, ariko ko Wabonaga ari gahunda bari bapanze y'uburaya mbere cyangwa babimukoresheje ku ngufu, kuko wavuze ko bari banamumaze? Urumva iyo uburaya ibyo aribyo byose yari yabayeho mbere, ariko ibyo kunikwa ni ibintu ubona ko byari byapanzwe. Ubwo byarangiye gute? Kuvuga ngo umukobwa yari asanzwe ari indaya? Umukobwa Ukora ako kazi. Wabibwiwe n'iki ko yarasanzwe ari indaya? Ni uko njye baje bavuga mu modoka ko bamwishyuye amafaranga yasize mu rugo. Njye ndasaba imbabazi, mumbabarire pe, ndasaba n'Abanyarwanda bose. Wishyurwaga gute? Banyishyuraga 20 ku munsi. Ubwo urumva bamaze kunyishyura 30,000, bansigayemo n'10,000. Njye nitwa Habumuremyi Yves. Ndi hano kubw'umukobwa watubeshyeye ko twashatse kumukubita, ngo tugashaka no kumwambura ibintu bye, ariko ntabwo ariko byagenze. Byagenze gute? Uko byagenze, umukobwa yavuganaga na Mugisha, sinzi, mushuti wanjye, bavugana ku rubuga bita Tinder, ni urubuga rusanzwe ruko ruriho abakobwa bigurisha. Yeah, ni dating app ariko ikunze kubaho, yahinduriwe inyito, ubu ngubu ni bw'abakobwa bigurisha. Ukeneye umukobwa ajyaho bakavugana. Bavugana twicaye mu kabari, Mugisha ambwira ko hari umukobwa bamenyanye, bumva bari bamenyanye ako kanya, bakoze sinzi ibyo bita ngo sinzi. Nuko aramunyereka ifoto, bahize ibintu byo mu kabari murimo gusangira inzoga. Ndavuga ati se, mubaza details nyine z'uwo mukobwa, ambwira ko aribwo bakimenyana atamuzi, ariko amusabye ko bahura ako kanya. Ndavuga ati: "Okay, muhamagare nta ribi, twumve ukuntu gahunda imeze," ko twe twicaye turimo kunywa inzoga. Nuko amuhamagaye, umukobwa amubwira ko ari ready, nta kibazo babonana. Ubwo hari nijoro nka saa 4 z'ijoro. Ubwo Mugisha nabwo ati: "Se njyewe waretse akaba ari njyewe ugenda, nkanjye nkareba ukuntu ibyo bintu mubikora, ibyo izo application bikora bite?" Mugisha arambwira ati: "Nta ribi, numba ugura icupa nta kibazo, tugende." Nari mfite imodoka imaze iminsi nkodesheje, hari gahunda nari mfite nayikoreshaga byo kujya gushaka ibibanza bigurishwa. Nuko Mugisha amaze kubyemera, duhamagara umukobwa, aramuhamagara baravugana, kuko njye ntabwo nigeze mvugana nawe. Amubwira ko aba Norvège, tujya kumureba. Abanje kumwohereza itike y'2000, umukobwa avuga ko ari make atamuzana. Nuko aravuga ati: "Itike yanzana ni 10,000." Nk'abantu muri mu kabari kandi wohereje amafaranga ya mbere akagenda, uhita uvuga ko n'uwohereza andi nayo arayarya. Ndamubwira ati noneho ibyo byihorere, mubaze nimba byashoboka ko twajya kumufata. Umukobwa aremera, tujya kumureba Norvège. Ubwo njyewe namusabye Mugisha ko ari njye wagenda mu cyimbo cye. Tugeze Norvège, umukobwa araza ari kumwe na musaza we, njyewe ankura mu modoka, arambwira ati niwe tugiye kubona? Ati yego. Mvamo, anshyira ku ruhande, arambwira ati rero, ati boss yaje kunkura hano mu rugo, hari ikintu asiga mu rugo, ati kandi mu rugo nabwiye ko nkora muri hoteli ya Hilltop, ati muri urwo rwego rero numva afite ari amafaranga ufite waha musaza wanjye tukajyana. Nari mfite 20,000, ikuramo, ngiye kubimuha arabyanga, arambwira ngo nimbereze musaza we. Mbereza musaza we. Musaza we ikigaragara niwe wari ufite na telefone, kuko njye nasohotse ngira ubwoba, ngira ngo nk'abantu bagiye kuntega igico ngo bankubite. Maze kuba musaza we atamure telefone ye, umukobwa araza turajyana. Ubwo twari turi kunywera hano hafi ya Sanitas hano Kicukiro. Tuhageze, ubwo mu kuza, umutipe w'inshuti yanjye wita Pacifique twari turi gusangira akaba yampamagaye ambwira ngo nze kumupickinga up mugeze mu rugo nyine, kuko amasaha yari amaze gukura. Urumva twageze Norvège nka saa 5 zirenga indi minota, saa 5 z'ijoro. Ubwo tugera kuri aho twanyweraga mu kabari maze kuba nka saa 5:45, hafi saa 6 z'ijoro. Pacifique mu kuza nyine ubwo bambwiye tubanze mugeze mu rugo, ubundi izi gahunda zanyu mufite ntabwo nziza. Pacifique ajya mu modoka, tugiye, ngiye kumujyana mu rugo, tugeze Sonatube dusanga saa 6 zageze, curfew yatangiye. Bwira Pacifique ati byo kugucyura ntabwo bigikunze, ubu ngubu igisigaye uko twashaka ahantu turyama. Ubwo umukobwa arambwira ati rero ndabona uri kumwe n'abandi bashuti bawe, ati icyiza ni uko wambwira icyari cyanzanye tukajya kubikora, numva ari ibyo dukora cyangwa numva ari ibindi wateguye simbizi. Okay, ntamubwira ati ibyo ari byo byose ni njyewe wagushakaga. Tujya gushaka ahantu turyama, twumanga ahantu harenga hane, usanga hose bafunze. Ubwo nibwo yahise avuga ati okay, numva byanze nta kibazo, dushaka ahantu duparika imodoka twinywere byeri. Duparika ahantu ku kabari, ahantu ni akabotike kacyakamo itara, mu saa 6 gutyo n'igice z'ijoro. Turakomanga, baratubwira ati ntabwo bari gukora. Tubabwira ko twasiga caution, barayemera, baduha inzoga turazinywa, tuzinywera mu modoka kuko ntabwo bashaka ko tuzinywera mu kabari mo imbere. Inzoga tumaze kuzinywa tubasubiza amacupa yabo. Ubwo bari bamaze kuba nka saa 9:30 z'ijoro. Turavuga ati dushaka ahantu duparika turindire ko saa 10 zigera, buri wese ajye muri gahunda ze. Ubwo rero nibwo izo saha zageze saa 10, igihe cyo kugenda kigeze, umukobwa avuga ko ashaka gutaha. Namubwira ati rero ntabwo byakunda, banza uhamagare musaza wawe ampe amafaranga yanjye namusigiye. Ibyo twari twavuganye ntabwo byabashije gukunda, nawe wabibonye. Nuko umukobwa ahamagara muri icyo gitondo musaza we. Ubwo nibwo nahise menya ko yitwa Hirwa, ntabwo nari muzi. Ahamagaye musaza we, musaza amubwira ko amafaranga ngo bayahishije, ngo bayangije nyine ntabwo acyuzuye. Ubwo Mugisha niwe wari untwaye, kuko gihe nanyweye inzoga kandi ntabwo mu batwara inzoga waba wanyweye inzoga ntabwo kujya kuri volant uvuga ati harimo risque nyinshi. Ubwo Mugisha arambwira ati icupa ryanjye waranyemereye rero, ubwo sinzi ukuntu bimeze, yarambwiye ko uri buyampe mu gitondo. Arambwira ati ubonye ko byagenze n'iki, dusa nk'abantu batumvikana njyewe na Mugisha. Muri uko gushwana rero umukobwa nibwo yaje aravuga ati ntimugire ikibazo, ntabwo ndi imbobo, mwebwe mwamufashe mwe musigaranye na telefone yanjye, njye kukuzanira amafaranga yawe. Okay, ndavuga ati se wisize mu buhe buryo? Twe ntabwo dushaka kukugwatira, nawe njye nshaka kukugwatira, nta kibazo wanayifata ukayijyana, ariko amafaranga yaza kuboneka ukayama, yanabura ukambwira ko yabuze. Umukobwa aravuga ati hoya, tiwe mwisigarane nshake moto ngende. Uwitwa Pasi mushuti wanjye uwo nguwo twari twahoze dusangira, niwe wahise umwandikira nimero ze ku gapapuro, aramuherekeza amugeza kuri moto, amuha n'2000 bya moto giti cye. Umukobwa muri uko kugenda aragenda, natwe turatandukana, wese ajya muri gahunda ze. Bigeze nko mu ma saa 5 z'amanywa, Pasi ampamagara ambwira ko umukobwa amafaranga yabuze. Wenda tutagiye mu buhamya bwose, tubwire icyaha wakoze niba waragikoze, unatubwire niba wicuza, ibintu nk'ibyo, wenda twe kujya mu buhamya akantu kandi. Okay. Njyewe aho mpagaze hano nta cyaha nishinja, nta n'icyo nikekaho, kuko uko byaje kurangira umukobwa ntabwo avuga ko yibwe cyangwa yagize gute, nuko yagiye avuga ngo twe tugiye kumurangira ngo isoko ngo ry'insenda, yanyita umu Nigeria kandi njye ndi umunyarwanda. Ajya kuri Utekereza ko ari ukubera iki uri hano? Yewe ntekereza ko nyine byatewe n'ikirego yagiye gutanga kuri polisi. Wowe ntabwo mvuga ko nta cyaha bafite, buri wese aba afite ibyo yakoze, kandi iyo mba mpagaze hano mpagaze ku giti cyanjye nkanjye. None se urabona wishinja muri rusange. ibintu byinshi, nta kintu wishinja, nta mbabazi ubu wasabwe kuri wowe? Njyewe wenda kuri uwo mukobwa kuko wenda ibyo yari aje gukora atabikoze n'amafaranga yiteguye atayabonye, ubwo tumva nta cyaha cyabayemo. None se bose uriya mushoferi wowe Ntabyo njyewe imbaraga ko mumbona ataye yanjye aho naniga umuntu.